Nje kugwikaze mu kiganiro baramutse Rwanda tugiye muri cya gice tuganiraho insanganyamatsiko twa dufite kuri munsi tugiye kuganira uko ikoranabuhanga rishobora gutera imbere ni nako ibyaha bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga nabyo birushaho kwiyongera ibyo nibyo tugiye kuganiraho se ibyo byaha biri kwiyongera ku cye kigero nibihe ese uwabikoze icyo cyaha hanwa te cyangwa se ababikoreye bagana bate inzego zishinzwe kugenza ibyo byaha byose kugira ngo babashe kubona ubutabera duhaye ikaze umuyobozi ushinzwe kugenza ibyaha byifashishwa bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga tugahaye ikaze Kirimari Shema urakoze cyane Arabie naramutse neza ntangiye mvuga nti ku ikoranabuhanga rigenda ryaguka ni nako ibyaha nabyo birushaho kuba byinshi bihagaze bite by'umwihariko ibyaha bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga murakoze cyane ibyaha bikoresheje ikoranabuhanga n'ibyaha bisanzwe twatanze dufite ibyaha by'ubujura twa dufite kera abantu bajyaga gutera amabanki bakajya kwiba byose binda bihimuka ubu ngubu kubera ikoranabuhanga ariko mbere ko turebe ibyaha turebe kwanze ikoranabuhanga ikiza yatuzaniye mbere umuntu yagendaga ukajya kuri banki ukirwa umunsi wose ariko ubu ngubu ufite telefone yawe ushobora kubona amafaranga yawe byihuse kera mu nandika kwa ruwa kohereza umuntu muri Amerika ntizanagereyo cyangwa ikazagerayo nyuma y'umwaka ariko kora buri gari dufashije cyane dufasha kwihutisha ibintu kudufasha gutyo nabyo abanyabyaha babifatiyemo nabyo kugira ngo bakore ibyaha byabo iyo tugara tubona ubu ngubu turabona ko ibyaha byose biba bisanzwe bihari baba eskuru mwaburaga mu muhanda akakubwira ngo abantu bafite inzu za bitanu barimo kubafata mu muhanda nabo barahindutse bagiye kuri ikoranabuhanga bako ikorera wanga kudufasha mu byiza no mu bibi rifasha abantu mu bibi byabo nimba kera mwaburaga n'umuntu akakubwira mu muhanda ubwo azikora no yifashe telefone ano yihishe ashaka kukubwira ikintu na utarebye akakwiba ibya byose tubona ni bya bindi bisanzwe byagiye byimuka bikajya mu korera nabuhanga bya bindi kwiba makuru y'abandi ni bya bindi byaha bisanzwe no mu gihugu cyacu ni kimwe kuko ukuntu ikora nabwo nyine tere imbere buri munsi kuri internet agenda yihuta nabyo byaha bigenda bizamuka niyo mpamvu igihugu cyacu cyashyizeho izo ngamba zishiraho ishami ishinzwe kurwanya ibyo byaha ishiraho n'ikindi kigo cy'igihugu gishinzwe kurinda noneho umutekano w'ikoranabuhanga bose turakorana hamwe buri munsi kugira ngo ibyaha tutangiye kubirwanya tubikumire bitaranabaho mbere niyo tunabashimira cyane ku butumire mu mujya buduhanu kugira ngo usubire abanyarwanda bamenye ko ibyo byaha ntibagire ngo byari gusa kera ku rwagoraga no mu muhanda cyangwa umuntu akajya gutera banki Katarina cyangwa ikindi ubu byarahindutse niyo mpamvu tukagurira abanyarwanda tubabwira akomeze kwirinda no gukorana n'ubuhanga kuko nasanzwe birinda mu buzima bwabo busanzwe wenda mu ngero cyangwa se mu byo mukunze guhura nabyo wenda abaje kubaregera bakoreye icyaha cyangwa se n'ibindi byose mugenda mugenza ni izengero zifatika kuko hari igihe umuntu ashobora gutekereza ati hari ntaho mpuriye nabyo ni izengero zifatika zigaragaza ibi byaha koko ko bihari ya urugero rwa mbere nabaha rukunda kugaragara cyane na nyango namwe nyango abantu benshi barabibonye aho umuntu agutelefona akakubwira hano ni muri kigo kimwe cy'itumanaho ufite nimero nyinshi zikubaruyeho noneho tugiye kugufungira nimero yawe ukavuga ngo ngiye ko nabuze ufite we bakakubwira ngo shyiramo imibare ya mibare bagenda baguha ushiramo ituma bakakwiba amafaranga yawe twagiye tubibona abantu benshi iyo ngero abantu benshi barabizi cyane hari izindi ngero tumaze iminsi tubona zaho umuntu afata ifoto yawe azi ko najya akora kuri televiziyo agafata ifoto yawe akarinda agashyiraho akakubitaho inkuru bidahuye n'ibyo ukora akavuga ibintu iyo ashakiye akagusebya cyangwa akakugira ibyo turabibona cyane gusebanya cyane ku ikoranabuhanga birahari cyane hari n'ibindi byayo n'ibisanzwe bya tumvise mu gihugu cyacu kandi twamwe n'abanyarwanda kwirinda cyane bya scam romance aho umuntu akubwira ko agukunda akakwandikira ibintu utamuzi mutaziranye mutarabonana akakubwira inkuru ndende ukagira ahantu uzamuha amafoto yawe ukamuha ibintu byawe noneho nyuma akajya kugutera ubwoba akubwira ngiye kubishyira mu muryango wawe ngiye kubyerekana ibyo byaha birahari cyane ibyo turimo kwiga tubona biraburira nabyo bijya mu rwego rw'ikoranabuhanga ya kuko bariya bose bakoresha ziriya mbuga nkoranyambaga kugira ngo kandi muhandikirana ikoranabuhanga kuko abarimo kukwandikira ku ikoranabuhanga ibi byaha kenshi bikunze gusiga trace cyangwa se ibimenyetso kuko
byakoreshejwe ikoranabuhanga riba ryifashishije internet ikoranabuhanga kubicukumbura buriye bijya bigorana ya biragorana ko yako ukuntu bavuga ngo wisi yabaye mudugudu umuntu ashobora kuba ari muri mu Bushinwa muri Amerika mu hano hari hose ku isi akakwandikira ukagira ngo muri kumwe hafi uba kujya gushaka kumenya ahantu yagi ahantu hari biragoranye hari ibindi tumaze bise tubona bya bindi bitiri mirongo mwirondoro wundi muntu yego akakoresha muri mirongo wundi muntu twajya kumushaka twasanga uwo muntu ntawa uri n'icyo cyaha ariko ikintu wabivuze kora nabuhanga ibintu byose birasigara bese bisiga trace bidufasha natwe kuba niwe mwamvu tubafata abo banyabyaha ariko twasaba abanyarwanda kenshi nuko kwinakomeza birinda kuko hari igihe bitakunda kubera ko yakoresha umwirondoro w'abandi cyangwa ari mu kindi gihugu cya kure bigasaba bigafata igihe kugira ngo tuzamenye n'ahantu aherereye ikibazo gikomeye ahangaha bitewe n'uburyo cy'abanyarwanda bagenda bakanagaruka mu gihugu hari igihe umuntu usanga yifitiye sim card yaguze Dubai cyangwa se yaraguze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dukunze kuzibona hano ziri online ziducatinga tukaganira nazo ukagira ukanayimenyera ese sim card nkiriya iyo ikoze icyaha runaka imenyekana ite cyane cyane ko ibitari y'imbere mu gihugu bari abagira ama nimero yo hanze baba baraye registerinze hano mu gihugu ku buryo kumushakisha byoroha bigenda bite oya ntabwo baba bazira registerinze mu gihugu ko umva ibaye ikindi gihugu icyo dukora ni ko akundi wabuze nimba ari abandi bantu yandikiye hari abandi bantu niyo tugenda dushaka kwindira mu iperereza dukora twari tumenye abantu bayandikiye kugira ngo tumenye uwo muntu ninde koko ubuntu wabikoze ko ubuntu bivuga birahari hari n'abazivana n'izindi kuri internet yego afata ikinimero kuri internet akakwandikira akakubwira akakubwira ibintu bibi cyangwa akakora ibintu bibi icyaha niyo tujya kuri tusanga nimero zanyuze kuri internet ariko ukuntu wabivuze hano hose isiga hari ikintu isiga nyuma iyo nimero ntabwo yaba yarayikoresheje ku cyo cyaha gusa usanga telefone yayikoreshejemo ifite ubwoko bwayo ifite nimero ya seri yayo byose biradufasha muri mu iperereza kugira ngo tumenye uwo muntu wari we ibindi byaha bikorerwa ku ikoranabuhanga kenshi twagiye tubona ku rwego mpuzamahanga ni ibyaha byo gukururira abana ku amashusho ku mbuga nkoranyambaga zinoza z'uruko za Sony pornography reka tubivuge gutyo aho usanga rimwe na rimwe abana bato bashukwa bakabijyamo cyangwa se ugasanga umuntu ni mukuru ariko yakoresheje ifoto y'umwana muto atangira kwinjira muri network z'abana bato siritu ku application yabo abana bato kenshi bari kuri Snapchat bari kuri Instagram kwisanisha nabo agafata ifoto y'urubyiruko agakurura umwana kugezaho amujyanye mu mibonano mpuzabitsina ibi ngibi izi dosiye hano mu Rwanda zatangiye kwagera ko nabonye imahanga bo basigaye ba brigade yiyita undi muntu nayo ikamuhamagara bakazamufatira mu cyuho bakamubwira bati dore umuntu mwaganiraga wari waruzi ko ari umwana mutoya byifashe bitani wari ya nahantu iwacu birahari kandi nayo tuyisha buri munsi tuyisha n'abantu kubera byo tukunda kubivuga abana benshi ubungubu kubera gahunda ya guma mu rugo ibibazo bya covid abana bari boys special bari ku ikoranabuhanga yego none icyo kuba kuri ikoranabuhanga hari n'abari abantu nabo bafite ubwo burwayi uburwayi musanzwe bwo gushaka kurura abana mu bintu by'ibyo bibazo nta n'umujyi cyo birahari aho tubona abantu bakuru babandikira akamubwira uzifotore uzinze amafoto yawe turabibona nabo baranafatwa ibyo birahari nta n'umujyi cyacu nabo hanze nabo bagerageza n'abana bacu ariko hari ababyeyi badufasha cyane iyo ndabavuze ziri applications za Snapchat ziri za Instagram n'izindi abana baziriho numva tukamubwira ababyeyi bo mwana wawe ari kuri izo application kumeza umukurikirane inshuti za ninde bavuga ni biki kubera ko utabikoze umuntu mwana agwa mu byago nka biriya bakatwara bakafata amashusho ye bakamushyira mu bintu hari biriya bya pornography tuvuze hari ibicuruzo by'abantu gucuruza abantu umwana bijyamo atabizi umuntu akamubwira tuzabona ne uzahunge mu rugo tuzahurire hano hantu ukabona ibyo byose birahari niyo mvikora na buhanga kutavuze ni ryiza cyane ariko nari nirabibi ababyeyi mukomeze mukwicanya abana banyu kuzo mbuga mu gihe cyacu birahari ntago ari ibintu bitahari birahari cyane ugwenda birahita biza no muri bwa burenganzira bw'umuntu ku giti cye mu gukoresha za mbuga nkoranyambaga ese ko telefone ni yanjye nka account ndiyo uyikreya ndiyo ushyiraho account nkoresha aba YouTube Instagram cyangwa se izindi zose dukoresha uburenganzira bw'umuntu kuri izi mbuga nkoranyambaga buva hehe ubutangira he bukarangirira hehe
murafite uburenganzira rwose kubikoranabuhanga. Ugiye no kwiyandikisha hari polisi baguha iyo baguha ari ugomba kwemeza ko ubyemeye. Amabwiriza amategeko n'amabwiriza y'urwo rubuga. Ese buriya tujye tuyasoma cyangwa dukanda ko dushaka gutangira kuzika. Ya nicyo kibazo abantu benshi barirukanka umuntu akagenda yiruka tugashaka kwikoresha atasomye amabwiriza n'amategeko. Bira bivugaga niba n'ubuyandi y'abana musanzwe udafite imyaka 18 ntabwo ushobora kujyamo kwikwiri. Ariko abantu benshi umwana aranabesha imyaka. Yego. Akashira imyaka kihuta. N'abandi bakuru nabo amategeko ntambwiriza ntayasome akabijyamo yirukanka. None kesha umuntu azatwara se ko ibingi bibujijwe ko kiwo wabikoze. Ubwo ngo sinari mbizi ntabwo nabivugaga ntabwo nabisomye kandi ayo mabwiriza arahari. None ukuntu ukoresha nawe nicyo nimba ukoresha neza nta kibazo uvuga n'inshuti zawe andi inshuti zawe. Ariko utari kwikoresha mu cyaha uzakurikirana nk'umunyacyaha. Ko ni cyaha uzabukoze. Witwaje icyo ari cyo cyose ariko ukoze icyaha uzabihanirwa. Guma mu rugo yatumye telefone ngendanwa zikomeza gukoreshwa mu buryo bwinshi butandukanye. Anga harimo no kuba hari ibyo dusigaye tugura online ukishyura umuntu utazi ugategereza kwa delivering. Yaho nta kibazo kirimo. Ariko hari igihe wishyura delivery ntikorwe. Ibyo byajya mu byaha byakoreye ku ikoranabuhanga kuko yakweretse amafoto amaraganira urishyura ntiwabona ibyo wasabye cyangwa se ubibona bitari byo bigenda bite. Ibyo bibazo hari ibyo mwagiye mubona? Ibyo bibazo twarabibonye cyane nabyo abantu benshi bazana muri ribi bazi gutanga ibirego bimeze gutyo urahajya kuri kwizo mbuga nkoranyambaga akabona imodoka nziza akagenda akajya muri atari kugura yagera agasanga hayo bamuzaniye. Ikintu twashyanguriye abantu cyane mbere yo gukora ujya kugura ikintu umaze kwanze umenye iyo website cyangwa iyo bari abantu bari bakora present abanyakuri niyo nababwiye mbere n'abajura nabo barabikoresha agenda nawe akakoraho website ye yari akashyiraho imodoka nziza akashyiraho amazu meza akashyiraho ibintu byiza wowe kuva ubirarikiye ushaka kugura koko ufite na niyo kugura ariko mbere yo kugura rwose mbere yo gukora procedure yose ubaze ushushoze mbere umenye kwanze ko ari abandi bayikoresheje ko ari abantu bajya kubuza ko iyo website wayivanye hehe iyo website ako simbizi ngona nagize gutya ndayiboniraza mitana amafaranga mbere utanga amafaranga rwo imo kitufite amafaranga mbere kugitanga ujye utekereza kwanza mbere urebe neza abantu n'abantu nyakuri twarabibonye abakese turazifite menshi ngero turazifite zaho umuntu yabonye ariko ari nimwe n'ikindi kintu abantu benshi batagira batekereza ubonye inzu cyangwa imodoka nziza cyane urabibonye ukabona amafaranga bakubwira ukabona ko bidashoboka yego ko benshi turagazanye kwese koko kuzi igiciro cy'inzu cyangwa igiciro cy'imodoka cyangwa igiciro cy'isaha cyangwa iki wowe wabonaga ibishoboka kugira ngo yango ngiye nabonye nduva ko boye bavuga ngo dire nziza nabonye yego yego kandi agiye mu bajura bagiye mu bajura abajura nabo barashyiraho ikintu kugira ngo kutware umutima pe utware n'umutima ese iyo yishyuye gutyo aba hari amahirwe yuko ibyo yishyuye byagaruka cyangwa birangiriraho ngaho ubwo akabaribwe muri rusange ikibazo kibamo kenshi benshi baza gutanga ikirego byatinze urumva urishuye ku itariki tuvuye 20 urategereje ko babiguha hashize nk'ukwezi niwe abantu ko tamaye ibintu naguze byagenze gute none waza gutanga ikirego tugasanga amafaranga barayatwaye ibi ari mu Rwanda byo biratworohera cyane kumuza dushakisha aho amafaranga yagiye ariko ari mu mahanga byo kenshi usanga kenshi biragorana dufite ukuntu dukora neza n'ibindi bihugu kutugwesha Interpol n'izindi nzego n'ubufatanye hagati y'ibihugu ariko icyo usanga benshi urabandikira niba nagusubiza benshi bakagusubiza batinze cyangwa bakunda kutubwira kenshi ngo muzakoreshe komisiyo rogatoire. Komisiyo rogatoire ni ibintu bigenda procedure ndende ifata nk'imyaka 2 cyangwa 3 urumva ko uzabaho wahombye amafaranga yawe niba mfite ubuya kuba cyane kubitekereza mbere yuko murakora icyo gikorwa. Murakoze cyane Shema. Hari igihe umuntu akenera kwinjira muri WhatsApp yundi Nadia ndashaka kwinjira muri WhatsApp ye kuko yenda dufitanye undi mubano ariko nkashaka kumuca inyuma kugira ngo ninjire muri WhatsApp ye nshobora kwifashisha abahanga mu byitwa abahakazi bakaba hacking WhatsApp ye nkayigiraho access kandi batabizi abansoma ibyo bamwoherereza nibyo yo WhatsApp nkabanyifite mu ntoki Nadia abashije kubimenya yandega iyo ni dossier mwakurikirana cyangwa ntacyo biba bivuze oya ni dosiye twakurikirana kubera ko nta burenganzira yaguhaye kujya mu ndandikwa ko ni ibanga rye ni telefone ye nta burenganzira yaguhaye kujya mu wigihemo uzaba uhakinze ukuntu babivuze uzaba umuhakinze uzaba ugiye mu gufata uzaba ukoze icyaha
kandi cyahanwa n'amategeko y'u Rwanda bazagukurikirana kuri cyo cyaha. Barushaho barabikora ari abantu babikora bazi ko barimo gukina. Tutwana nababonye menshi nabo twafashe bafunzwe ubu ngo akabikora ashaka gukina cyangwa ashaka kwimura ku muntu cyangwa ashaka idosiye imufungisha none. Ese idosiye imufungisha rwose. Ubwo ni nk'igihe kingana iki mu hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 mu mategeko. Kwinjira muri WhatsApp yone. Iyo ndu tafite uburenganzira. Let's say ni desktop. Nsanze ariho Twitter cyangwa se Facebook ye yanasize ayifunguye. Njyewe nangiye gucatinga n'abandi bantu kubera ko account irafunguye. Icyo ni icyaha. Ni cyaha nacyo. Kuko nta burenganzira yaguhaye bwo kujya muri naniye muri WhatsApp cyangwa muri Instagram cyangwa Facebook. Ikintu cyose ataguhaye uburenganzira ukagikora ukayikoresha ubukozi cyaha. Hanyuma abantu barabizi ko ibari ibyaha koko. Mwakira ibirego bingana iki byerekana ko abantu babizi neza ko ari ibyaha bakorewe bakeneye nubwo butabera cyangwa birangirira aho ngaha benshi nta nubwo banazi neza ku bushobora kurenganura. Oya abantu baraza tubona abantu benshi pe rwose baraza bivuga ko nabo bya nabo bimwe kudabizamuka cyane aho abantu bitwaza ko yabonye telefone yawe ishize hasi cyangwa laptop wose gatoragarutse usanze yayigiyemo abantu bashobora bikora batazi ko ari icyaha benshi twabonye tubona baramufata ngo tumeze kumufata kugira ngo rwose njyewe nabikoze nshaka kwikinira kandi nta mikino iba irimo uba wakoze icyaha. Ntawe uburenganzira wabuhawe ukajya muri akawunti y'undi muntu ni icyaha cyangwa n'amategeko. Abantu benshi cyane turabibona cyane mu rubyiruko cyane nabo biri cyane mu rubyiruko aho yumva ko yabikoze ashaka kwikinira gusa yashaka kumva kureba ibintu mugenzi we yakora cyangwa ni icyaha rwose n'amategeko. Ibi ngibi ko numva birimo urubyiruko cyane aho ubukana bw'ibyo byaha ntago bwabworoheje mu bifata gute iyo mubona birimo urubyiruko cyane rimwe na rimwe bitwaza ko nayo mategeko batayazi. Usanze amategeko aravuga ko umuntu wese agomba kuba amaze amategeko ushobora kwitwaza ko utazi amategeko ugakora icyaha. Itegeko riragufata rikaguhana kubera ko ntawe ushobora kubivuga ko utari ubizi ko itegeko rirahari abantu bashobora kugomba no kubishaka bakarisoma. Kugira ngo bamenye ko ukoze iki kintu uzaba ugiye mu cyaha. Ikibazo gikomeye ahangaha mwatangiye mutubwira bano batangiye ubundi nibo batangiye ibi byaha akubwira ati hari amafaranga njyewe ubwanjye hari umuntu yigeze kumpamagara hari SMS nari mbonye ariko sinayitaho y'ibihumbi 80 iyo SMS mu minota mike umuntu arampamagara ati ese ya mafaranga twohereje Joseph ugiye kubagwa muri sehashka mwayabonye numva amafaranga numva kubagwa mita mvuga no muntu aribeshye ndebye koko mbona SMS kuko nari mfite ibintu byinshi ndi kwihutira mu umutima ukambwira ngo wabanjuge kemura ikibazo cy'uyu muntu mbere yo gukomeza ibyawe yohereje amafaranga umuntu urwaye uri muri activities zawe tuza ubanze yamwoherereza ngiye gukandana nimero namaze kuzikopiye ngiye kuzitereka muri mobile man umutima urongera urambwira ngo reba balance ufite ndebye nsanga amafaranga mfite koko niyakiriho ntayo yanyoherereje wa muntu umuhamagaye ururimi twavuganya kenshi ruhita ruzamo no kugutuka kukubwira nabi cyane. Yego. Ikibazo mfite atangira guhamagara mu mazina yawe. Kigiye hazamo ibanga muri zino Telecom company kuko hari n'igihe yatakubwiye gutya kubwira ko uri umukiriya kuri MTN cyangwa kuri Airtel. Amazina yawe yamenya ate izo data babazigezeho gute ko tuzi ko ibigo by'itumanaho bifite mu nshingano kurinda imyirondoro y'abakiriya bagera kuri izo data gute kugira ngo bamenye amazina y'umuntu nahari rimwe na rimwe na nimero y'indangamuntu babashobora no kuyikuba bababigezeho gute uko tutabonye ko babigeraho bo bakora nka washaka kuriza amafaranga kuri mobile money. Yego. Yabikora noneho akabona amazina yawe akayandika ku Rwanda none akagombagara kubwira ibyo akubwira kuko yabanze kubona amazina yawe. Biriya turimo kubikoraho na Rura kugira ngo ibi sosiyete zitumanaho kugira ngo amakuru y'umuntu abibanga itaba umuntu wese ushaka amazina yawe abone amazina yawe ngo bivuye abone nimero y'indangamuntu yawe twavugaga ushize ashaka no kubarura simukadi mu mazina yawe kandi utanabizi nawe uri mu kazi yanyu simukadi ikabikora icyaha kandi utanabizi ibyo birimo gukorwaho turimo kubikoraho cyane n'izi nzego tufatanya kugira ngo ibi bintu biveho bitazongera kubaho kugira ngo uwo bujura ibyo kwitirira imyirondoro y'abandi byose biveho kuko twagiye tubona ni ikibazo gikomeye kandi mu bivuga nabo bajura abatelefoni abantu bakuza uri no mu kazi ngo nagutelefonye arimo kubwira ibintu kandi wabonye ko ari ubujura ibyo birimo kuva ku itariki ya mbere kwezi kwa cyenda hajya kuba simukadi registration ubungubu kugira ngo umuntu agende kwigura baba muzi bamurebe
bamufotore bafate igikumwe cyo kugira ngo bihuzwe tumenye ko uyu muntu n'icyaha yakorwa ntizabe yari umuntu wundi bakubaza ibintu utanazi uri mu kazi kawe ibyo birahari cyane turabibona nabi turabirwanya buri munsi tuyatubafata abantu bakora buri bujura bita bakubwira amazina yawe bakubwira ibyo barafatwa bakagukira amategeko ibi bintu byo guca kugurira sim card ku muhanda bano ba agents b'ama telecom companies akenshi byabaga byoroshye kuba wahagarara ukamubwira akakuzanira sim card mu minota mike ukabaye connected birabyajyaga biteza imbere byihutishaga ibyaha mu ikoranabuhanga cyangwa bariya basore kuko bo baravuga ko babuze umurimo byifashe bite hari abavuga ko babuze umurimo ariko hari namwe muvuga muti ibyaha by'ikoranabuhanga biri kugenda bizamuka kandi biraterwa n'ama sim card atabariye kuri banyirayo ubwo hagati aho ngaho ninde uraza gufasha undi nta muntu wabuje akazi bazakomeza gukora ibindi hari koreza amafaranga korezanya amafaranga kugura mayinite bazakomeza bikore ariko sim card zo zizakorerwa muri service centers no makioske azaba hari ashinzwe kubikora bizadufasha cyane kuko urumva uri ku muhanda we yakoraga ntabwo yitagaho uwamuha ukandika nimero ze ndagamo uwamuha akapfa kubarura atarebye ko ari wowe koko uje kugura iyo sim card bakakora ibindi bakagusuwapa utabizi uri mu kazi hano urimo gukora akazi telefone yahita ariho wajya kureba bakumva bavanye amafaranga kuri banki kubera ko yagusuwapye yagiye kuri application ya banki agakora forgot password kwibagirwa ikamuha indi mubare w'ibanga agashyiramo amafaranga bakakwiyo ibyo yatwagiye tubibona niyo tuvuga ko bibaye bikaba bizwi neza umuntu akabazwi burundoro wawe ukabuzwa na sim card y'umuntu bizadufasha cyane atari natwe n'amabanki n'izindi serivisi zose zirashoboka kuko ubu ngubu nimero ya telefone y'umuntu n'umwirondoro mu zindi mirondoro dufite yose yacu icyo kinyo mvu cyatekereje gutya tsabiseta zizabitanga ntabwo zatinda kugira ngo ugiye kugura sim card ngo bizagufata umwanya munini kandi nabari abantu bazaza kumeza gukora akazi bakoraga ariko iyo sim card registration niyo bambuye kugira ngo atakoze kwikora murakoze cyane shema tuvuge gato ku bijyanye na za QR code dusigaye tubona ku byangombwa bitandukanye izi QR code yenda batazizi no ibiri mu mabara y'umukara kenshi ku buryo yushatse gukemanga ubuziranenge bw'icyangombwa runaka cyangwa se certificate runaka ufite ushobora gukoresha iriya QR code kuki mudashyira imbaraga mu kubwira abaturage ko ubuziranenge bw'ibyangombwa bafite bushobora kureberwa kuri QR code se aho zino izi QR code zitangiye gukoreshwa ibijyanye no guhimba ibyangombwa mu ikoranabuhanga byifashe bite byaragabanutse cyangwa biracyakomeje byadufashe cyane byaragabanutse kubera ko iyo uzanye iyo icyo cyangombwa uzanye cyangwa ipapuro uzanye biradufasha birafasha n'abari aba n'umuntu kugira ngo ubuziranenge bw'iyo dokima uzanye kugira ngo bimenyekane birafasha cyane nabyo ni mu zina ngamba zose zihari nka ziriya zavuga za simukadi kugira ngo bimenyekane urupapuro uzanye idosiye uzanye niyo koko biradufasha cyane birafasha no kugabanya ibyaha n'ikintu kimenyekane ko iyi dokima ari nyakuri bituma ibyaha bigabanuka bya bindi byangombwa twabona ibyangombwa by'ibihe nk'umugenzacyaha mu bijyanye n'ibyaha bikorerwa hifashishijwe ikoranabuhanga ni nk'ibihe byaha bitatu buri gihe ku wa mbere mu gitondo usanga ku meza yawe igitangira akazi ku buryo wafata amahirwe nk'angaya ukabwira abanyarwanda uti ibi byaha mu byirinde n'ibyaha by'ikoranabuhanga kandi nimukomeza nanjye murampa akazi ko kubakurikirana cyambere usanga ku kazi buri gihe buri saha duhura nacyo ni kiriya cy'abantu bakubwira ngo shiramo imibare bakakubwira imibare muri telefone yawe kandi ushiramo ukagira ahantu amafaranga ukagenda ibyo birahari cyane kandi abantu turabikangurira buri munsi abantu zifite ukuntu zihamagara abantu zifite ukuntu zikora nta muntu uzaguhamagara kusaba umubare w'ibanga ariko abantu n'ubu ngubu bacyatanga imibare y'ibanga cyane hari ikindi cyaha tumaze iminsi tubona kizamuka cyane gutwara bende bavuga gutwara za WhatsApp z'abandi urako kwandikira akakubwira akamesaji kange kayobeye hariya kayobeye iwawe ukame utamuzi ugafata ugakopya ukahita umwohereza ni ya mesaje ya verification code ya WhatsApp ikohereza kugira ngo imenye koko ko ari wowe ugafata mesaje ukayimwohereza usatekereje abantu benshi turabibona barabikora hanyuma WhatsApp yo tayi kwikoreshwa n'abandi no kwiba amafaranga no gusaba abantu b'inshuti kubabwira ngo baguhe amafaranga ako shema hari igihe umudamu abashaka kwimenyera iby'umugabo abarimo cyangwa se umugabo abana barimo akaba yayishyira muri telefoni y'umukobwa cyangwa se ya madamu
cyo ni cyaha tufate tubitandukanye gato ku mugore we ni ku mugore ni cyaha ariko ku mwana ushaka kumukurikira ko menye mwana arimo kureba iki byo ku mwana we ufite cyo ufite uburenganzira kenshi niyo mpamvu na police umubyeyi ufite uburenganzira gukurikirana umwana umwana wawe we ushaka kumukurikira ariko atari atararenza imyaka 18 kwa bimeze kurenza imyaka 18 afite ariko akiri muto imyaka 18 ushaka kumukurikirana ukamenya ibyo akora abantu bareba ibyo inzombuga asura ishuti afiteho kugira ngo bifashe kumukurikirana atazahura n'abantu babi ariko umugore wawe ukoze icyaha nta burenganzira baguhaye bwo kubikora cyangwa umugabo wawe icyo kintu ugomba kukirinda nimara murebe ukuntu wakora muri famiye yanyu kugira ngo umenye amakuru ariko ubikoze uzaba umugore ukoze icyaha icyo ni icya kabiri yendi icya gatatu mu gusoza icya gatatu tutavuga kandi bya bindi byo kwitirira mirondoro bya bitavuga mu kanya mutakoresha warimo kumbaza mu kanya kufata umuntu agafata amafoto y'undi muntu agatashiraho akitirira akitirira undi muntu cyane turabibona kandi abanyamakuru barabikora babikora abanyamakuru barabibakorera abantu bazwi cyane abastare barabibakorera agafata foto ye bakayishiraho bagatata kwandika rwose akita kanaka akagashiraho akajya asaba abantu amafaranga mazina y'umuntu kandi atari we nshaka kubona kuri televiziyo akavuga okay uyu muntu warazwi ashe foto ye na mazina yawe akajya gusaba abantu amafaranga yita wowe turabibona cyane ku ikoranabuhanga ukaba rero wagiriye ihe nama ndagira inama buri gihe ubonye ikintu nka kiriya kuri ribu tubwire dukurikirane abo bantu abantu nabo bagomba kubyikana bakanahantu kubera ko icyo utabitubwiye ugaceceka ukabyihorera bituma bakomeza kubikora ariko bafashwe bagahanwa bituma n'abandi batashobora kubijyamo bagatinya kubijyamo hanyuma izi ngeri zose uduhaye zisa nkaho zose zihurira muri bya byaha by'ikoranabuhanga ibihano kuri ibi byaha ni bimwe oya bihano biratandukanye tuvuge ugiye bari bajya mu ya pornographic by'abana kujya ugafata amafoto y'umwana cyangwa umwana ukamushyira muri pornographic ibyo bihano biri hejuru hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 abandi basanzwe imyaka 3 n'imyaka 5 ibindi byaha bavuze cyane byinshi iyo bihuriye hariya bya utaka mutwe bya birabose hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 birumvikana ko ntago mufite akazi koroshye cyane ko ikoranabuhanga rigenda rihinduka umunsi kuwundi hazamo udushyashya ni nako ubwo abafite gahunda zitari nziza nabo babagenda batekereza imigambi ubwo no kuvuga ngo akazi kanyu karakomeje ikoranabuhanga uko rigenda rikura ni nako buri wese agenda yiga ibibi cyangwa se ibyiza rikoramo murakoze cyane Shema murakoze cyane namwe mu kanya gato turagaruka twinjira muri Afrobasket reka dushimire Shema udufashije kumenya ibyaha biri mu ikoranabuhanga n'ibihano byabyo ndetse n'ibyaha bikabije muri kino gihe nyamuneka umuntu wese uguhamagara kubwira ko yakohereje amafaranga cyangwa se ukumvisha ko hari inyungu ufite mu buryo bwa vuba kandi uwo muntu mutanaziranye wakagombye kumwirinda ukaba wanatangaza ibyo byaha ayo makuru yatangaza gute ayabahereza gute ayo makuru ashaka kwiga iribe imwegereye kandi dufite nimero itishyurwa 1-6-6 iyo nimero ntabwishyurwa ushobora guhamagara isariyo yose ukatanga amakuru cyangwa kugera ribe ikwegereye ugatanga amakuru turagufasha urakoze cyane Shema bakoze namwe